mutangaza giseke ryo ngo rero uti hari nizindi intwaro yazanye na zari ko rero ndasi ntararenga ko kandi umuntu yambye atapere muyivuge jo mutwarabumvaga ibyo mwabivuze apere iraza n'abakinyi bakomeye atase kwa rukundo kandi nanyi kizere na kigize wanyewe ni gasi hari umuntu wanyeretse amakontakti y'abakinyi baganiriye ndavuga ntapere yaganiriye n'abakinyi bakomeye apere ntahita yige buri mwanya yashaga abakinyi batatu batatu kubahubwa ikibazo yagiye muri benshi oya nyine n'abantu nakubwiraga we rero ndasajya nseka ngo abakinyi bose ivuga biragenda bite abo mutanda zajya tubwiye benshi abenshi bari barabavuga n'abari mu gutangira kakanya sibyo apere football club igiye kuri transferi n'ubu ndasajya nagenda gukabwa ati muri axe tuzagura ba defenseri babiri sibyo muwo do propose ngo nibatandatu ku mwanya sibyo tubabanze turebe wa mbere ufite profile imeze gutya na gutya tumwinginge niyanga tujye kuwa kabiri numero ya kabiri sibyo niyanga tujye kuri wa gatatu aba bose batatu nibatwangira ubwo nyine turashaka abandi proposal niba rero muri axe rero barashaga aba defenseri bameze bate hari umudefenseri muri umustoperi nutangiza umupira sibyo babiri bango bahitaga bashaka umwe uwo nguwo utangiza umupira bagashaka abadefenseri batatu niba ari uwo nguwo umustoperi bagashaka abandi batatu bagomba kuproposa kugira ngo bazarebe ko babonamo umukinnyi niyo mpamvu wabonye ko bazengurutse bahiga abakinnyi tukaba tuvuga abakinnyi aha ngaha benshi niba ari umukaseri baba bati turashaka umukaseri wenda umwe ubu turashaka ku myanya y'abakaseri tujye kuproposa ni batatu tubereke abayobozi bahitemo sibyo tubaganize ariko bakavuga ati uyu ni title uyu yatubwiye ya twanegusiye muri aya sibyo uyu yatubwiye ya twanegusiye muri aya nituramuka twa uyu nguyu aduhenze turajya kuri uyu wa kabiri naduhenda turajya kuri uyu wa gatatu twumve aho duhuriza ni gutya byigenda kuri kabiri ni uko nguko kuri gatatu ni uko muri atake nimero umunani aba winga ni uko yabigenje urumva niyo mpamvu twajya tuvuga abakinnyi benshi nta n'aho tutagezeho ubu bigezehe rero urumva yego ubu rero ni ishonjo rya nyuma abantu bagenda bayibenga rwose ejo nari babwiye ko abakinnyi barahenze irimo iragosora nayo oya hari abayibenga bagahitera umugongo bagira ati ikipe yanyu nakigenda tugiye ahandi kandi nababwiye ko seve ya apel iyo uyirebye ubona ko ari ikipe igeze kuba ariko itakigaragara marushanwa mpuzamahanga ibivuga nibyo urumva rero mbese ni ugisezera mu nokarasi apeli yahoze ntabwo ari njye wiyisezera wari kujya uvuga ko ari nokarasi oya ntabwo ari njye wabivuze ni kafu kafu ijya ku karasa ejo bundi mu gihe yaguraga sonde z'ekipe no karasi niko bayitaga zitagira aho zibarizwa rwose yego ubwo rero n'abakinnyi barajya kuyishakira nuko ku ruhando mpuzamahanga bagasanga imeze gutyo umukinnyi agahita ahindukira cyangwa se akaza ikipe umukinnyi amaze no kubemerera urumva kuba barambarije kare ariko umukinnyi agasigaye arashaka amakuru bashaka ikipe umukipe yindi yaza igahita izanye ifurumba igahita yishyura n'abarenzi n'abakubye gatatu ariko nayo ushobora kuba ujya ku isoko nta gafaranga abakinnyi muhajiri niwe wavuze umukinnyi twaganira hagati muhajiri bazimuteretse imbere azibona ashobora kugusinyira hape ushobora kuba iri kujya ku isoko nta kintu ikora abakinnyi barabanza bakajijinganya nta mukipe utari ubanza kujijinganya abanza bazi umukinnyi uramuzana akayemera mukanabiganira wajya kubwira ati reka dusinye kontara agahita akubwira ati ariko reka mbanze mbaze ibyiki ibyiki niyange ifite ngo abandi urumva manage we muhungu wawe yamukomvinse sibyo ariko agahita avuga ngo mvuye muri mubyara wanjye hari bamwe muri bariya watubwiye dushobora kubona barigiye mu yandi baragiye mu yandi makipe ikagura nk'uko waguze ubushize se nta n'uwo n'abohereje invitation muri batanu wari wohereje harimo umuze kwicika byamaze kubona ibindi nkuko uyu umbwira diro kandi umutoza yaradepoje yahise abona diro kabisa uyu nguyu urega dore ikibazo ntibohereza invitation ngo baze bagire bati bakore teste medikare teste medikare bahita bishyurwa nimara kuyitsinda ubuzima bwawe basanga nta muze nta mvune ntaki cyangwa ni ibya teste kuza bagakora imyitozo oya ni teste medikare ibyo imyitozo ya peru mwaka ushize ubona bajya mu ishoro ariko ubwo bagiye no kuri yo barayikoze nta teste y'ishoro ngiye ntuza yimukiye mu kigo teste medikare wa mugabo wa mushuti wawe ntabwo uzi ko ari wowe uzibakoresha n'amajimu gusa nyine ubu bikoresha byose ariko nanone mugera kuri ikizere ni ikiziga
Leonidas harumo n'uvuduko wawe ukugenda mutima n'utagwaye muti yewe kako rwose abiswa bashaye bubu twaba bashaka kuba bakundaga kubabona oya bara bari baranje gusinya ubwo babagaye muri cyumba cy'ibitaro medicali biba bimeze nk'ibyarangiye yego nyine baba barumvikaje ubuno bamafaranga ya ubango nabo ajya gutegera iki kindi gihe hari ibyo batamaze kukwemeranya nawe ahubuza umara gutsinda test medicali bahita bakuna mu mafaranga yawe ntabwo wowe na wa muntu mwanya wacu kiritsiya ameze neza yicaye mu batoto batatu akubwira ati mumwe none se yakabaye rero ari tiki bamwoherereza oya na manager ahita bamushyira bakavuga ati niba ufite na manager na family yawe mutaza icyo rero nitasavuka ko batabaha amatike ngo abakinnyi ba APR yayifuje baze mu Rwanda ari harabahita bayikatira amatike y'amasezerano invitation sa benshi bamwe invitation ukoresheje ukayemera ntibasoje amasezerano mu makipe yabo harimo n'abakinnyi ba championa nibacye mu Zimbabwe bwo ejo kinaguraga fazare nirabangira muri Zimbabwe nibacye nibacye ku buryo apele azana w'umukinnyi ufite amasezerano muri Stade Mali nini se ni wa mwana nakugiraga sensasi ya kiambo sababu yuko champion sigaje misi none se urumva ntabwo ya nubu Nigeria je basigaje 12 ariko barashoje nyine barashoje invitation rero ari nabo baganira kuri konta y'iki dance nica kugira pere ni yohereza matike ubwo ati ngwino mu Rwanda tunaganire tubonana nyine koko yo yigereye kugira ya kugezeyo ndi koheza invitation wamara kuyikonfirma igahita kugatiza na passport yawe tugukatishe za nitike y'indege na invitation wawejeje nimero ya passport kugira ngo utazajya ku kibuga cy'indege bakakubaza ugiye ariko uhita uberekana invitation na passport yawe nimero yawe ku kibuga cy'indege ugahita ugataje muri apeli sibyo niko bigenda nanjye umukinnyi muvanye hanze mwohereza invitation nka manager urumva ngashyiraho contact zanjye wakumvikana n'umukinnyi akemere tuwenda tukumvikanye uyu munsi ni kuwa mbere turumvikanye mushaka mu buryo bwihuse twemeranyije uwo mukinnyi ntabwo wamuhamagaza muri icyo cyumweru akaba yahageze oya umukinnyi abakinnyi bagira ubwo isikoro mbuye niyo akinaga pe na kabanki nta gihe cyageraga bakawohereza n'umuntu ujya kubavana iwabo abakinnyi nta mutima umukinnyi yumvikana iki umurengeje neza ubwo isikoro narumvikanye oya mfite n'undi w'inshuti yanjye wumvikanye na Rio urumva ariko na n'ubu ahora ahindagura mfite manager agiye kunwarana umushuti wawe abakinnyi werekana igihe abakinnyi niko bamera abakinnyi cyo mwumvikanye rero ni dazi nibwo mutangaza rero ni dazi wowe tubigaruke ubu kandi igihe nawe rero ni umukinnyi muri ibi bintu bya transferi murakubwira ati nagembe tegereza yahindutse abakinnyi utwo tuntu baratugira ni abakozi bose cyane biri nyine hari ibyo mwamugira n'umuntu akabanza agakora ku bintu bya personeli ubwo rero abo bakinnyi byashoboka ko aperi irimo irabaganiriza hari nako mutangaza agira rero agenda yongera urutonde ubwo n'izindi kipe nako zigenda nazo zirabaganiriza iyo bangahe barabatwara da ariko burya kenshi hanyuma rero mutangaza agira tubwira undi mukinnyi nk'uwa 46 rwose wa aperi ari nabo ugiye kutubwira tukagenda tutabavuze ukabibagirwa n'abatandatu baragira twahereye mu kwa gatanu tuvuga abakinnyi none tugeze mu kwa gatandatu bagenza amahanga angana n'abakinnyi babiri ahubwo 60 ejo ntabwo yumvise bamwe mu bagiyeyo batangiye gufufumura 60 ahubwo tubanze ku mudefanseri tubanze ku mediateri twatangaje hera ku gikoko hera ku gikoko kabisa tubwire tubanze ku muki ku munyuma ndayiteze rwose playmaker ndayiteze ariko ukina umunani cyangwa icumi abadukurikiye kambanze mabwira impamvu mutari bushidikanye kuri mutangazajya ku bakinnyi bo mu Rwanda baradukonfirime none se ntibabayemo hari se n'abantu bamuteye amabuye bakamutangaza ibyo uvuga ibyo ukibaza se abantu baramukanga ariyo ariko apel uko igura mu Rwanda byo ntawe ibitaga oya ndi kuvuga njye niyenda nkubwira gadi yari yajyayo gadi ariko nawe azajya nyine yajyayo ntabwo niyenda nkubwira ariko forodowari nawe nkubwiye ariko forodowari we yagiyeyo na kera ku banyarwanda ku banyamahanga icyo mbanza kuvuga ese mutangazajya ni suruse iri kredibure arotanti abantu bamwizera njyewe reka mvuge ni ndamwizeye kuko ibyo yanyeretse n'uyu museribe yari amufite njyewe ndamwizeye ahubwo
abashobora guhuzagurika na ni APR n'abayishakira bakina mutangazaji ashobora kugwa ku makuru ku bakinnyi 15 abo bantu bari kugenda barangira APR APR niyo umuvikane nabo cyangwa se kumvikanamo n'umwe muri bo ibyo rero ntago wabirengagiriza seka ryumva seka ryumva ibyo yabikuruye yagiye muri abo bahihirikana akakururayo abo bantu bari guhibikanira kuzanira muri APR yes mutandazaje niwe nabwiye amafoto niwe nabwiye kuzajya ushaka ibyo bintu njewe ibyanye ni ukuryongora ugashaka profile y'umuntu ntarero ndaza tazankubita amabuye ati nibyo mpimba ye wanda gihimba agent wawe wabikuje mbere urumva kama kantu tuyakinye no muri Arsenal tutesa Arsenal yahimbwe rega yari yaratoye mu myaka 23 ngo n'abana ngo bakuriyemo wenda ngo yagiye abana na barundaka ngo kandi ari ifoto wenda nk'uko Gervinho yaje Kigali ngo amwifotorezaho ariko ati mutamutangazaje niwo kibona ati Gervinho barahuye ibyo byo bibaho ni umumediateri ushobora gukina inyuma nka nimero 8 na nimero 10 yewe na atake bamwita bolingo cyo bintu nkabyanga kuba ngo 8 ngo ni 9 ni 10 ngo hose arahakina ngo na 11 hose ntaba ari mwiza birangira uhuza aho umushyira dembele bolingo dembele bolingo dembele wamubonye reba izina neza ko ayo mazina sugo yahura Bolingo si ry'abazahirwa. Dembele rikaba ry'abanyamarizaga naho nta umunyamari. E ni umunyamari. Witwa Bolingo. Cyangwa ni Bolingo. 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 Tusu de kame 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 kame. Bolingo Dembele. Yamfaye. Ko wabi cyenjeje macye muri promo. Dembele akoze ngo na Dembele. Dembele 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 ateye. Kiri ni kebe bizarre terre. Bizertin akintu kirimo iyo kipe yarapfapfanye kuba ari umukinnyi da akaba nta muhakani ndabizi ritarya karekezi niyo yayikinnye kera uburyo yayikinnye yari ikomeye yashimagaho muri za leta yagize niyo yakinaga champions league bari gake gake ntabwo yari izari zikomeye nyine n'ubundi ni za esperance na za etoile za kebe sipakisi bebe zente itwari disayire nabonye umuterankunga yayiteye umugongo ati pipu murakennye cyane ati na mwitwaye nabi cyane forume zanyu n'umutekano n'utubazo twinshi hanyuma rero ngo bamwita dembele dembele bolingi banza mugwesha disuye bolingi bolingi dembele cyose umuzayirwa w'umwogoshije ahabwa abagiye kubeshya peri bisigisamu bolingi dembele ariko akaba rero yakinnye amakipe ndetse tujye tunyurire matari bizerite yakinnye waba se imyaka 23 yavutse ku itariki 5 mu mwaka w'2020 andi makuru APR ngo namukinnyi urengeje 28 nawe ku makuru rwose ushize ngo yaguraga umukinnyi afite 28 bagasanga imyaka yagabanyije ngo ni proje ngo nta n'umukinnyi uri businye umwaka umwe n'ibiri itatu komeza tubwira aho yagiye anyuranyuranye hanyuma afite metero imwe na santimetero 86 akaba ari rutayizamu center forward aka kanya ari muri United Arab Emirates muri ekipe bita Diba Ali Hassin hanyuma ama ekipe atandukanye yakinaye yamucyo didiye yego komeza yanyuze yakinye no muri Portugal cyane muri Portugal abona komeda kozeri cyenda na sesi bamako bashunga buba we ntiyakinnye bashunga buba nawe ngo yakinnye muri Portugal nta yiyiheze ko yabeshye yanyuze ubwo ni ariko nawe Portugal mu cyiciro cya kane no muri kere ikipe ngo yageze muri za kamo na Angelo Angelo Guerrero Angelo nta kina national yakina cyane anga kinira nse wayibonye ndetse uvuga muri iyi ikipe akinye yo mu bishimbo cyiciro cya kane hanyuma warugeze ngo muri
Ya meriti yoro tubwiye ngo yakinye CS Bamako 2019-2022 CSKA Bamako hanyuma 2022-2023 akina muri ekipe bita BZRT hanyuma 2022-2023 n'undi akinira Fergueiras muri Portugal ariyo iyo twavuga ajya muri ekipe bita Marco nayo muri Portugal hanyuma 2023-2024 akinira muri Fergueiras akakanya ari muri Diba Ali Hassin yagiye muri free agent ariko n'umukinnyi karaka ntakintu ahagaze wowe aracyari mutoreka erega kumyanya tuvuga ngo mu cyiciro cya kangahe no kunywa amate no kugerageza aracyari mutoreka ubona warasaba 100,000 by'amadolari se mwako bya barahenze cyane bimeze bite mutabaza arahenze uyu ni banahenze nimba mwihorere ariko se urumva umuntu agiye gukina za Tunisia ari mutoro azo uri umuntu kandi kare bicyanze arazerera cyane zerera se si usoje mu kinyu w'umwana rega mu kinyu w'umwana cha makipe Odegaard se kinyi Arsenal cyane muri zinga cyari moto oya uyu mukinyu ari muto baba mutiza tiza ubaze Ange afite imyaka ingahe 22 ningahe abaze uzenguka makipe angahe na 22 ni nesa ni reka nibagure se none apa agaruwe ariko niba undi wa kabiri bagure se bishop cyangwa zanzi bishop azanye wa tennis bishop teka tanga zungu nyine mutagazaje mutagazaje mubwiye dushaka inyabiti cyangwa nariya n'ose na bari mutagazaje nibo mwayi yasa cyangwa narenga nanjye ariko rero ni de mukinyi nk'uyu munyamari ku myaka 23 yarase ku rumwe rwamura rika cyangwa muragira ngo ubwo rero bamwita bowling Dembele nawe yavuganye n'abagenti niyo yangu na invitation rwose barayohereje nawe araza vuba kabakina imbere rero nimugira ubwoba nta kintu kirimo aha nimukangarana yewe muri ziba wabira ngo birakomeye cyangarana aha ngaha nta kintu kirimo undi ninde se ngo yes kabisa ubwo rero uwo ni umwe twavuga ngo bita bowling bishop amubereke bowling bamurebe jya muri defense mutangazaje Bazanye numero kabiri international numva akina ikipe y'igihugu agakina ikipe ikomeye nakubwiye ngo afurika ba peri barayijagajaze bashaka gutitiza nakomeye kera bajyaga bagikongo uwitwa mavisango bakamukurayo bakazaga muhimbira indi zina bakamwita tabu ate bagahita amwita patrick mavisango Mwizi icyo giye se ko bakinyi bari muziko yagiye kuturega umunsi bahura nabo icyo giye ko bakinyi bari bakiboneka eh ikagikombe urumva ikagura yo kitwa kabandarora kandi twa mukandiye Pierre Kitenge azanaga Victor Nyirenga ko rero ni yajyaga muri Kenya chui kepo musoweya ni naho bakinyi bajya kurebera Fatima Rehema ni naho bavuye za Turkiya ni ndikora rero bavuga ngo bangaba ni bavuga za Turkiya Lionel Sempre kimwe kipe cy'u Burayi eko burya kamarade kamarade reka mubwe sukuri ni wese japeri oya kera bakinyi barabonekaga oya ntabwo ari yunge cyose bitse baragura none se yaragenda none se niba yaguze papi fatu ni 50 dollars ya kinyaji wabanyeze kuranga bakuguze se ngo zengane ni ya kipe seremana yo ngayo rero ni sare yo sporo niba gufite kamarade ngiye yaragura ngayo 10 kamarade cene ndabozi niba munyamahanga Pierre yagize urumva reka nkubwire ni hahandi nyine wa mugani babakinye wowe ngazaje tubwiraga bareba bakabibona ibyo mwavugaga bakavuga ati yo apeli yari yahozeho ubu nta ikibaho Yari kandi yagarutse ku isoko ni mpamvu zititiza. Menya ari ibyo bashaka. Yagiye muri tupu isambazembe. No ejo sinabwira mwataka. Cyabindi twobwakanya. Ejo sinabwira mwataka. No no yagiye izame umudefanseri ukiri ikipe y'igihugu ya Mauritania. Numero kabiri. Muri tupu isambazembe. Murebe. Bamwita kusimba na baguwaye wowe wambaza ibintu byinshi ese wa maya abo wa maya kubona bari ka muresha makosa banga zaje za mucha buza nzi se bazamufundiza transferi na baya senzi bo wa mwaka pata fose murebe na mugwa ye se muresha makosa yinguje none da nyamara nubwo uvuga ngo ngo icyo gihe ngo apeli ngo sinzi amafaranga apeli yatinyishaga
Ukabona nyira ndahari ukabona musowe bati ni chipe jugu yamara ukabona papi fatisha idea ya raperi idea ya raperi yamanu kaga ni chipe jugu ya Kenya itagura uwitwa Wawero Jafet icho java chini ya kaga imanu kana uwitwa Anthony Mayimba imanu kana Mike Sirengu bati tira imi chipe jugu ya chikani mbakani jamu mazimu lembi isa na Titus Murama itakuru chama ukuli chao Titus Murama wabu ya mjikome cha Afrika muri Kenya muri Kenya ikazana tabu wa bubakari ikazana chizi janze vanya muri Yanga Yanga na chicheche sana kasara abana kasa Simba Odiamba Moses Odiamba Moses muri bachini wa haba sanga no nese kuwe richo kuse nangu bachini barari manu minuwa aroma faranga uya ndakugira nguwa meri ya siti zaga ni barajaga mwima zembi kazana kaso nguka biona ikamugaru itigari kalisa mawe nyuvanya muri mazembe ubuno wose kwa kita koramo kandi iyo myaka kera ya kera none se ubu iza mu iza mu faranga ibiye byarahindutse ariko se bikaje ibiye byahindutse ku mfuka wawe use wowe musika vita mazu kigali cyo yagiraga irakenye oya ntabwo ikenye irakenye cyane oya icyo gihe wagiraga mazu kigali ubuse ni yavite aperi yasubiye muri bibiri kuri kaza mutangaza uko nayakoreye none se nikora ikora imaze igihe nizigama abakiri buri abakanyarwanda amafaranga ibiga kuri 2012 umunyamabanga arinde ni kamarade kamarade yari ingoma nizi kamarade ntiyatinyaga yihorera abakinyi niyo bagaragara niyo bagaragara niyo bagaragara yagiye jamari ni waterese abantu ba papi fati nanuza na mutuzanira Selimani bakagarura umuntu ngakarekeze Olivier Mutipe y'Iburayi yabagashaka hano guzanga ahe mu manzi ya bade muri kunyera urito urajeze utujanye urajeze bugire na kozo na yandusha ni mugire vuba urashaka batoza bayizanye baba yashaka bazi ibyo turi kuganira ni mikino ni mikino ni mugire vuba Papa, wena bimanuke jende Ibrahim Keita eh bwo yona gafoto bishop yagashyize ho ati bikiri ngo ya Mauritania yarahamagara kabiri ashobora gukina kabiri cyangwa gatatu byose arakina abone das ngo ntabyemere ibyo guhindura imyanya eh kintu amazembe harana gaciro ke market value bavuga ngo ni 150,000 kandi abanza akaba ufite imyaka 22 wasumva amazembe yamurekura ho kandi mubwira ngo bayikozemo akaba yavukiye muri Mali ariko akinira Mauritania umunyamari ariko akinira Mauritania bakubwira ko hano akina nk'umu right back imwe na 81 metero kabiri barabwiye ngo wowe turakura Morenga cy'amazembe cyakosa aho kuri tubazana Morenga n'urutsa Morenga babimbwiye bati barikubwiye turaza mu nyamahanga bazana umukinyi urenza Morenga icyo mbabaza ejo twavuze Fali Traore none se zose ntibageze ngo hava twemeranyije ko uwe bije shogorana urumva umwatakarahenda atamudefanseri aho mwari aho mwari uko bidashoboka ni aho mwari ni umwatakarahenda shogorana njewe rero wamanukanye wamanukanye aguzwe ni $200,000 by'idolari inde ubu bagiye kuzana umva reka twamamaze reka twamamaze tuze mu kanya abo bose turacyabari reka amafoto yo mu kanya bari bamureba ngo bitaya papa turaza no kwita umutse kandi ejo bakubwiye ngo baraza no muri mero kabi kubyomborenga Mauritani ejo mu hayo bwene igihugu Mauritani mu kanya turaza kwinjira mu reka tuze mu kanya Richard muri Lyon Sport ndetse no muri by'abatoza muri Lyon Sport ni umukinyi bagomba gukura hano wundi mu Rwanda kandi ejo wageze ku biro bya Lyon Sport abayobozi b'iyo kipe bakagera ku biro bya Lyon Sport bavuga bati nimo mukure ni mukure ni mazura gufaranga turakenye urumba ni muyazane turaje mu kanya ni muje kure kabisa turacyabivite ni sibo FM kiganu ni sibo sports
Hanyuma rero mutangazaji twasozaga kuwitwa Ibrahim Keita abakunzi ba Peranga rwose bari gushima mutangazaji tibyo bikinyo uri kuvuga ko babituzanire babituzanire kinsekeje bya rero bondasi ko nyina bintu byo gu break byo gushaka gutsira makuru hanza yangaya urumva biteza n'ikibazo kandi nzi ari wuri kwashyira hanze oya nyine mwikimba buryo basigaye bakwishizemo urumva ejo muri migire hantu ngiye kwisangira n'umushuti wanje umunaza yambwiye ati ari amakuru y'uduvuga ya haperi uriya muntu tumaze kumuvumbura w'umusirikare ndabona rero nidasanga kubwira rero nidasanga kubwira tuko nta kazi bigeze bawase oya ari umunyamakuru baba kugira umuvugizi se mu nyamakuru se mu nyamakuru atubyorere ibyo bintu bigutesha umuntu yarabwiye ati gesha nzici ndetse haperi ni gwa karabwiye ngi chipe umva oya nase ndibabwira ndamubwira rero ndasaranze yego demir dis nagiye mvuga breaking zayo harimo kuvuga ba brésilien uwitwa Davira Alex uwitwa Douglas urumva ufuti muri iyo myaka yari ripfumuye rya Perinda oya nite kugira ripfumura navugaga ibintu bya biri direct abandi bayi bagiye cyageze abanyizera 50 bya Peru wari wari abandi bayi bageze mu gicipe yanjye ngeze nje kuyivuka na mufuka wayi ahubire kuyiha rero komereza urumva wowe rero uje gucheka ibyo muri amasuru sanje y'inkuru komeza uri mu watangiye uburi mu kuvuna n'ubisa n'abasani muri kumwe cyeretse umunsi za kugira ngo tugwaye kumukora nubwo n'abanyamakuru bose geze basakinze ubusa dembere uyu dembere ubanze abantu bose n'abandi barabuzina nyine abantu bose bari amafaranga ya peri bahita yarya oya nabaye cyangwa yarya njye namushaka kurya n'abareye bayagezeho njyewe namushaka kurya amatwi uziko nange bambaye UMC oya ngeze nshya ntabwo nshiko njyewe njyewe nashaka kurya njyewe njyewe na Alex Kagame harabizi yageze arambwira ati abakinnyi banjye bavumburiye kamarade arahari bagenda mu mazi namutangaga abakinnyi niho ubera kaga rero urumva komereza ibyo rero ujya gushakisha ibintu byose naho abikura ubuvunwa n'ubusa no mufuka wawe naza nakwiba iwawe urabona amakuru reka dusoreze muri apel kugira ngo rero nidasa tujyane kuri rishari wawe aho kwita seka ryo ngo nabyitegereje niba kwitondera rero niba kugenze gake gakeya urugiye cyose batarahuguka ngo bamenye ko Dennis yagaru aperi ariye nabo bakwiriye kumwibuka ntabwo bakwiriye kumwibuka wowe Georgine niba bakinnyi bakatisha amatike y'indege wowe Jean Vitation nzabimenya buretse gato urumva niba Georgine aho abantu bose bifaranga ukabandira ipfumwe ntabwo niba peza apeli nyiri kumufata nk'umwana wawe kari mu nda y'ingoma nazaba iyo dite niba tubwira akadushyira hasi bakubyita kari mu nda y'ingoma urabona kari mu nda y'ingoma barashaka ko nza ngiye kuvuga noneho n'aho bakorera inama ahubwo nayo ndirimbo rero nidasa aririmbye nayo ujye uyitera ngo rero fanta urumva keita niwe dusoreza kugira ngo tujye kuri rishari ejo kugira ngo noneho mbice ejo ndabazana noneho babandi ujya kugira ngo bemere ko umufuka wabo murimo nshaka kurangiza njyewe ntabwo nshaka bya bintu byo kuvuga ngo amakuru botse aha runaka ibyo nzabiciye byarakubabaje kuba bayaha abanyamakuru babariyo urabayabaha ntabariyo ntibaza pe umuntu ari vata bavuga ngo apeli mu 2007 atayizi njye nashyira amafoto n'ijana bayobozi mu gihe apeli ntibabaza utayizi wayibura uyayizi wowe nakubwira abakinnyi 300 bakinnye muri apeli ubwo ni wafungura n'imishumi yanjye uvuga kuri apeli urababaye nyine nyenyeri simbishaka njye apeli ndayizi niyo mupira w'u rwanda na rayon sport ni tangaza rero tangaza sinshaka umuntu ujya kuvuga ngo aperi ntuyindusha nakubwira abakinnyi b'ibihugu bagenda bakina n'aho bose amakontakiti ejo bundi mukora mushaka amazina yabo mushaka amanimero yabo aho bakina hanze mwahamagaye njyewe kutajya guhamagara undi uwo munyamakuru wundi ngaguhe nimero za buwariya kutajya guhamagara ngo aguhe za nimero za basi raso cyangwa se sadu mwamwibutsa nyamuneka nyamuneka nkubwira ngo ndavuga na mike sirengo nkabikwereka ntabwo ko mvuga na romani muri zambia akambwira ibyo mwagiye binasobanuye ko abo bakinnyi bakayita utubwira wabagezeho muri aperi kuganira nabo wowe nako icyo cy'ingenzi abakunzi ba aba manager tuziranye nabaye manager aperi kuba nakira kumarira abakunzi bayo ntibacaga kubyumva amafaranga yashinzwe kwa makuru sosora y'amakuru n'abamanzwe bababaza urumva mbona yavuze bizarangira bitabakinnyi maze kubabwira niba baragiyeyo mwese nkagenda mubabwira uzaguha amanota ariko nawe
urumva baratangira ikibazo cyabo nuko umuntu agenda agashishereza utangazaje urabona nze mutangazaje bazabukorana naruna urajya kubeshyira abantu utangazaje urumva aha ngaha ngengura n'aba manager 300 korera abakunzi b'umupira w'amaguru by'umwihariko iyo tugeze ku za transfer za peri abo buri gukorera abo buri kumenyesha n'abakunzi b'ikipe ya peri n'abakurikirisiwe rero n'abakurikirwa yagiye cyane cyane abakunzi ba peri urya ni wowe cyane cyane baba bakeneye amakuru y'ikipe yabo ibyo rero niyo zagira ugukanga giteretse umunsi bavuze bati nk'uko twabivuze haruguru bati mutangazaje turamwemeye nyuma yo kubona ko amenya akari mu nda n'ingoma n'akayihatse reka tumugire umuvugizi tumutumire aceceka cyangwa ajye avuga nakunabona niko umuntu wavuze kuvuga oya baguhaye maratatabwira ngo tatuma amena amabanga none arayo namena nyine amabanga namenya arawutamenya tugeze kuri Brahim Akona kugira ngo tujye no muri Rayon Sports naho turebe ibyaho n'izindi reka nyine tugarukire kuri abo ejo ndamanukana abandi babiri nanone ko nagiye mbabwira ko ntajya nkunda kurenza babiri kugira ngo ubyongore ugiye kurenza abantu bagira abakinnyi benshi mu mitwe yabo bibacanga uyu munsi ndaguhaye babiri urumva ejo sinaguhaye babiri urumva Ibrahim ubwejo rero ni dasa ariko afite impungenge ati mazembe kubikuramo umukinnyi biragoye mazembe na arahiri wabonye ko imushaka cyane keita narahiri iramwifuza ariko aperinga iraza n'umunyamafaranga cyane wowe barakubwira ngo tware kuyumburenga tuhamaze kuganira na nimero kabiri umurusha reka twimukire muri ariko nakubwiye ngo apere ibyo kuvuga mazembe dusoza n'ibyo bya apere mutangazaje uwitwa mburenga na kirisitiya ngo bategereje wa apere wabo ngo hari imirimo yarahugiyemo ngo nibyo banga gusinyira amakipe ngo hari ngo unjyanye muri polisi uhita uhita duhera kuri kirisitiya ubwo unjyanye muri polisi ngo twagezeyo se twagezeyo hatageze igihinduka uyu munsi wa none hariya ngo turi kwa 19 kamena kirisitiya ashobora kurara asinyira ikipe ya polisi nyuma yuko ku munsi we nyuma yuko ku munsi w'ejo bagize ibyo baganira ariko ntibahuze kirisitiya agashaka kugenda kwepa bwa bukoroze polisi buriya yaraguwe bayino bamutu nitwe dukoroze ngo ni ingendo shampiyona itaratangira ngo nayagusubiza ngo nigende turiya tuntu ndatwanga mwa bantu ndatwanga nkongera ndatwanga kandi polisi bitaye ntacyo tumarira iki niba usinya wasinye ugakina cyangwa ubonye diri icyo gihe nanjye nakubwira nti urakuba kabiri bya bintu navugaga ku munsi w'ejo kuri nanjye mwunguka byibuze kuki ushaka ko imibare yanjye nakoze njya gupanga sezo nzatangirana abakinnyi ngo uhe amafaranga ugenda isoko rikaba abakinnyi bari gushiraho ntakigufite kandi ntakibonye n'undi wo ku rwego rwawe ubwo rero kirisitiya ako kantu yakabagubitsemo birangira batabyumvikanyeho kuri uyu munsi ngo bashobora kuza gukomeza bakagira ibyo bahurizamo kirisitiya ishimwe akaba yaba umukinnyi w'ikipe ya polisi ngo 20 bakaba bazemera kuzimukabukira biragaragara ko mashami nta nimero kabiri gatatu wundi uretse uriya mugande yazanye usimbura Derek urumva mvango akeneye ba nimero gatatu babiri ku mwanya basimburanaho kuko uwitwa kiryo yaramwirukanye usanga aramwirukanye senjobe ntawe umuzi urumva ubwo niyo mpamvu akeneye kinyamahanga w'umutazwi w'umusimbura polisi zo kugura byo kugura nibyo nyine bya bugande hashobora kuba hari nk'umuntu wariya urimo ukorana wiba harimo izindi nyungu n'abo ba Derek ntabwo bashaje ntabwo akomeye cyane amaze iminsi bamwirukanye nta kipe yari afite yaje gukora tesite risamusimbwa umuzanye ubwo rero kirisitiya ashobora gusinya uyu munsi kirisitiya rero barabona ko bamukwiriye rwose bamushaka urumva kirisitiya rero ushobora kwiyongera mu bakinnyi ba polisi futuboro kirebe kuko bigaragara ko ibiganiro bye na Rayon Sports byagiye bigenda buguru ntege kirisitiya aratinya gufata risike ya reyo nako kirisitiya ntiyatinya inzara ashaka inzara reka byaba utayitinya cyangwa aravuga ati njye kwiyibira hariya ntawe uzambuye ndagiye muri retirete ariko nawe ngo
kuva muri APR byaramwangirije cyane. Christian ngo message zari nyinshi kwa Paris. Parakababwira ati mfite imirimo nyinshi. Ya Paris nyina yahamagaye umuntu. Retse gato ngo hari umuntu wamufashije ava muri AS Kigali. Waganiriye na Paris we. Christian avukane tuwambarije Paris ndaziriki ko nazi cyo nzize mu ya. Ni nigeze nitwara nabi. Christian ngo akavuga ati ngambaniwe n'uwitwa Claude. Bona kimukurashi. Tubashinjije urumogi ntarwunwa. Claude se akaba ruwoye. Claude ni captain ari kuyobora. Niyo mugabo. Ngo nawe ne ni bafitanye ibibazo. Wemerezaga mu cyo. Urumva nitoroshe nyujijemo. Christian ngo abwira uwo muntu wundi muhuza na Paris ko ntabwo aganira na Paris direct. Harabwira uwo muntu ati ndi bize ndi mu kazi ndagaba bakenye. Sindi mu nzakurikirana. Christian ngo akagenda biguru ntege mu buretse suruse ndayizeye. Ati hari igihe uwasigaye atari wowe. Hariye pare yazahuguka ariko ngo bitewe na ibihe biri kugana ngo arimo arareba ko pare ntacyo azakora cyangwa akabona pare ari gutinda ko yabwiye kandi uwo muntu nawe ntiyashyira igitutu kuri pare rero akazi Kristian ngo nuko byagenze ngo yaramubwira ati genda umubwire ko nteranyijwe mwimbi w'ibyaha ndabeshyewe hari abashaka ko Claude ahagumba amakuru akanavuga ko we Kizera Claude avuga ati nawe yarangambaniye banshinja ibintu byinshi no kuba nitwara neza n'ibitabi n'ibiki byose iyo nitoroshe nyujijemo yizewe hari ikintu n'ubategereza ibyo bya pare ariko birangiye agiye gusinya kari agatabi kuki gahurudutse nyuma abandi bari abakinnyi bakinaga tuzi ko barukekagura rwose bizwi ko uwo mukinnyi kuva ku mwaka wa mbere agiye mu ikipe agiye mu yindi kandi arutikura uyu nguyu ko iminsi ye ya nyuma iyo wa mugani nanje ko ngizemo akantu ko kugwike pedasi sezo yagiye kubanza kwa nuza kwa Ben Musa ndi gasani ko bari umuntu none za bani mubazi kwa Ben Musa sibyo yari mukinyi bagenderaho icyo gihe Claude yari yaravunitse sibyo yivuza atera makuru yijyana mu kuretse cyaturebe ikura ikijyana kiramo ako ka iyi sezo atangire yarari hejuru ariko yarangiye ameza ati aya ariko yataje ni wowe n'ubundi wari ukigenderwaho kuri gato nyine ariko Claude nuko umutoza yamuhingikaga ubone se umukinnyi muzima muri APR yari indi nimeze yatwaye igikomera mu kigo yakibyo wowe se se mwebwe mu byifuzo by'abakinnyi bari hasi genda yakibyo ndese oya aba yakibyo iyo ngibyo oya Kritia mutangawe yavuye nacyo dupfa yavuye kwizima rero agiye gusinya mutangawe byanyu mwamenyere byo bapare uretse mutangawe no kubisenya nta chip igikwiriye kugira pare umukinnyi ukuriye kugira pare icyo cyo nange nakemera nibyo bintu byo kugaya kwitwaza ngo yasuzugura ubuyobozi buriho ngo ufite pare oya banze ureke oya niba ngo nitwaze mu buyobozi ngo ufite pare ngo twa dufite ubuyobozi ngo bwacera ngo twavugananga nabo direct ubuyobozi bwa APR bwarahindutse ingoma ya Eto siyo ngoma yarishari Ibirabwiye yigeze rero rape oya nyine ariko yagaragara nk'umuyobozi ngo bafataga ibyemezo bavuze ngo tene bafataga ibyemezo nyine oya kandi haro aya agenda byibone tumeze oya agenda oya nase yandikaga direct yandikaga direct bigize icya nyine yandikaga he to ni wowe wafataga oya byibone ibyo rero rape none se byibone urabizi ndagubizi todore yajya kujya kuvuga igihe wuri radio nagubizi ni nape yagiye kuvuga cyane cyo gukubuka yewe oya nyine mbaza usubize ne ninde waje kuvuga aho cyangwa urwo rumugi ni wafatanye oya yagenta n'ubyaye se ngewe rwaye rwaye ingoma zarahindutse mugabanye kwikunda baci y'abanyarwanda ibingoma yahindutse mukore bya biri mwimwigiriza gango mfite parengo nta mwana muri kagamba nange ndagatse nta mwana muri ko uwitwa Christian ngo yaragambani kakagambani karashoboka mbona itase uwitwa Gimani yabayemo agiye abapare babyibuka akakagambani ariko karashoboka witinda ku bya pare mutanga zo wabuvuze akinye sezo abakinnyi bose b'abanyarwanda oya none reka nkubwire uwo pare ko nta ugura abanyamahanga umukinnyi w'umunyarwanda azikosora nta utamugira ku mupare erega abanyamahanga na pare asizira n'abazinde nabo baba chikwepo musoro yaje afite pare erega uri kuvanga bya cyo oya ariko nyinyi bimenye ubu ngubu mbwira ubu ngubu bya chikwepo se yake se chikwepo afite pare se uvuge se uvuge ngo ngoma yarahindutse nyine nta pare ubwo rero ibyo bya mu kinyi munyarwanda reka kwimwigiriza wari wanamenyereye kwiyandikira message kwa pare direct
ashobora kuyaruma y'uyu munsi akayarugira ngo hindi kavuna makanga gagasimbuka urunga bango n'ubonsha na busabye to ngo na umurenga nawe ngo bashobora kugira gucya bakamwegerera bakabamuganiriza aho ni mu kipe police football amaze kuzuza azanye mu gihe police football club bakakubwira ko urumva ariko bamuhaje ibyo murabizi ko batangiye imyitozo na bari cyangwa batangiye na Elijah ibyo birazwe muri mu defense ni bara yasinye iyo police rero ikaba ikomeje no gutekereza se tugure kirongozi tubigenze dute mwo kabyarama iracyatereta kiyo nabyo baracyatereta president wa kiyobaraza muri cyumweru nibwo baza kubikemura ngo ariko azanye igifaranga president wa kiyovuka hora mu ndege azanye ifaranga ari gushaka muri Canada ariko organize mu bya bya bindi bintu company muri Canada ikora ibintu urumva ariko ngo azanye amafaranga araje yishure amadeni ya kiyovu ahubwo atinda hari icyo atindanye cyiza kabisa barakimanuka yishima rwose kiyovu nayo ikoze muri Real Sport Richard bivuga ko muri kumukosha ese koko nibyo cyangwa sibyo aratangaza mbere yuko tuza kwinjira mu yandi makuru ya Rayon Sport naho ruzingiye kuri iyo deal ya Richard kiri kutuma isa ni genda gake cyangwa se dindira cyangwa se haza mu rwangendanye cyangwa se kabirantega uko tukita turabanza twumve uyu president wa Muhazi muhagaze he kuri uyu Richard mwebwe mugurisha mufite igicuruzwa iduka igicuruzwa cyanyu kimeze gite